Shalom shalom ndabashuhuje mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo, amahoro y'Imana akomeze kubana namwe. Nizere ko mumeze neza, nizere ko muri amahoro, nizere ko Uwiteka akomeje kubarinda. Bakunzi b'ijambo ry'Imana rero rica hano kuri Ruyenzi TV, uyu munsi nabazaniye ijambo riri muri Matayo 11 umurongo wa 28, haravuze ngo mwese abarushye n'abaremerewe nimuze munsange ndabaruhura. Yesu nashimwe kandi Yesu wacu nahabwe icyubahiro. Ni Yesu uri kutubwira abarushye n'abaremerewe. Yewe mukunzi w'ijambo ry'Imana rica kuri Ruyenzi TV, uremerewe n'ibibazo, uremerewe n'uburwayi, uremerewe n'ibigeragezo, ngwino usange Yesu. Kuri Yesu honyine niho umuntu yahungira akabona amahoro. Kuri Yesu niho umuntu yahungira akabona ubuzima buzima. Kuri Yesu niho umuntu yahungira akahakura imibereho. Rero bakunzi b'ijambo ry'Imana rica hano kuri Ruyenzi TV, ndabinginga ndatakambira Imana ngo yururuke izibane namwe, kandi namwe ni ukuri nimwegere Imana, kuko iyo wegereye Imana nayo irakwegera. Iyo utakambiye Imana nayo irururuka ikakumva kandi igahaza kwifuza kw'imitima yanyu. Ndabakunda cyane rero kandi n'Imana irabakunda. Shalom shalom.